cyo ngubwiye cyo kimwe turi tayari, ikipe imeze neza cyane. Abakinnyi ejo nari ku myitozo nimugoroba, nari nyivuyeho nimugoroba, ni ikipe irashimishije no kwibona n'amaso, kandi abizi ko na bene data aba Rayon Sport barabizi, bazi ko bafite umusozi muremure bagiye kuzamuka, ariko twe tuzabakubita tubacuritse. Genda unyuza mikoro aho ushaka hose, baze umufana wa Rayon Sport akubwira ati hari match Rayon Sport igeze gutwara igikombe uyu mwaka, igikurikizaho uyu mwaka ntibirabaho, ariko nkange reka nirate kandi mfite ishema ryo kwirata ko niba APR guturuka 2004 tukagera 2013 na 12 Rayon Sport itatwara igikombe, nukuvuga ngo rimwe na rimwe aho bajya bicara ari bonyine biherere, bajya bicara bashimira abayobozi ba APR bavuga ati mu gihe nyene hategerejwe umukino ugomba kuza ikipe ya APR n'ikipe ya Rayon Sport, birumvikana ko ari ikipe ya APR noneho kuri no munsi igomba kwakira. Ese mudu y'abafana ihagazite? Ese kirimo kiravugwa by'umwihariko mobilisation y'abafana bakunze ikipe ya APR, biteguye bate uno mukino w'amateka by'umwihariko cyane ko aribo bari buze kuza kwakira ikipe ya Rayon Sport kuri wa gatatu? Niyo mpamvu rero ngiye kuganira na Bwana Emile, akaba ari we ushinzwe abafana cyangwa se abakunze ikipe ya APR mu rwego rw'igihugu. Reka mwakire mu kanya gatoya, muhe ikaze Bwana Emile. Nakurebye urabona ko black and white rwose mumaze kuyiteramo mbere yuko murana ikipe ya Sport. So kuyiteramo ni buri gihe naho uzansanga, niyo wansanga mu rusengero uzamusanga nambaye black and white, niyo wansanga mu biro ni black and white. Umwenda wa APR nago ni umwenda w'agaciro cyane ku buryo nta soni wanera kwambara aho wambara hari hose. Urabona turi kwa kane, ariko haba mu muhanda haba muri banki basanga mwambaye kandi ugasanga biranira n'ishema nanjye. Yes. Hanyuma Bwana Emile, mu rwego rw'abafana nibo muhagarariye mu rwego rw'igihugu, kugeza ubu mwebwe mwiteguye gute ku rwego rw'igihugu? Se abafana mobilisation imeze gute, bihagaze bite, mwiteguye gute ibi birori? Patiri urakoze. Umukino wa APR na Rayon Sport so umukino n'umukino utatuvuna kenshi, nkatwe tugomba gukangurira abafana tubabwira ibyiza by'ikipe, ku ikipe ihagaze uko imeze. Ni umukino buri muntu wese yitarike n'itarike abategereje, nko kwategereza abakirisi baba bategereje Noheli muri makeya, uvuga ati APR na Rayon Sport zizakina ryari. So yaba twari gukina nko itarike 11 kumwe abantu baba badafite amafaranga, ariko ayo mafaranga ya Rayon Sport na APR umuntu bayabitse quelque part. Bon, ku ruhande rwa APR FC turabantu abafana kwanza, maze mvugira abafana ameze neza. Urebye ukuntu bari gwerekeza ikipe mu ntara, haba ari ku Gisenyi, haba ari mu Burasirazuba, tuvuge aho ni kwa Sunrise, ndi kuvuga haba ari mu Bugesera, ekipe abafana bameze neza, ni no complain. Abona barapakiza ingoma bakajya gute bakaza, ugasanga ko umurindo wa APR uhari. So cyo ngubwira cyo kimwe rero, twebwe nk'abafana ba APR match ruka, urabona ko Rayon Sport yadutsinze ku munota utamenya, ari munota wa nyuma, munota burya 94, ni umunota ubabaza cyane, ni igitego kibabaza. No kuvuga ngo batwaye igikombe, turabafelicita. Badutsinda igitego tutari tuzaho duturuka naho kiza kuva. Ari nk'aba sportive turabyakira ko yuje muri stade byose biri possible. Eda iyo match yatangiye igomba kurangira harimo 3 resultats, kandi turazi nkange mutinze muri sport cyangwa se wabaye hafi ikipe ya APR igihe kirekire, ndabyizera nkaramenya ko twatsinze kenshi gashoboka, twatsinzwe kenshi, tunanganya kenshi. So ni ibintu bibaho kandi la vie continue. So cyo ngubwiye cyo abafana bariteguye, ndabizi ko n'abareba biteguye. Ejo kwa gatandatu bizaba ari bicikanga. Kwa gatandatu ndakeka ino migina guturuka saa 4 izaba yatsa umuriro. Banatwore neza kubona ministeri na Ferwafa bemeye kuduha ikibuga cya Stade Amahoro, no kugira ngo umukunzi wese ukunda football hari n'abatayikunda ubundi, hari n'abavuga ati baje kureba gusa iyo derby, ni ukuvuga ngo ajyaza kureba match ya Rayon Sport na APR gusa, uretse izo na zindi bareba. So stade ndakubwira ko mbere ya saa 7, nuvuga ngo saa 7 n'igice uzaza nyuma yaho ndakeka, kandi niba abandi baturiye aha ngaha baza kare ugasanga bicanga, uzasanga barwana n'abapolisi bashaka kwicara kandi stade yamaze kuzura. Cyo ngubwiye cyo kimwe turi tayari, ikipe imeze neza cyane. Abakinnyi ejo nari ku myitozo nimugoroba, nari nyivuyeho nimugoroba, ni ikipe irashimishije no kwibona n'amaso, kandi abizi ko na bene data aba Rayon Sport
barabizi bazi ko bafite umusozi muremure abagiye kuzamuka ariko twe tuzabakubita tubacuritse. Emile ngira ngo nanone wenda usibye kuba ufite titre yo kuba wahagarara abafana b'ikipe ya APR bakunze ikipe ya APR mu rwego rw'igihugu uri n'umusportifu tuzi kandi ukorana analyse mu buryo bwose butandukanye. Ikinyuranyo cy'amanota 3 APR irarusha amanota 3 ikipe ya Rayon Sport fazare mbere y'uko irangira zigiye gucakirana. Ese iki kinyuranyo ukurikije ni championnat uko ihagaze iyi suspense yo wayivuga iki? Bo urabona Rayon Sport mu kibatsinze Marita murangiza ifazare mu kanyamanota. Pati. Nabo ni mu itsinda murarangiza amanota 3. Oya Pati hano ntabwo ari mu Budage ngo turarangiza match bahita duhereza igikombe. Muri imyaka 26 u Rwanda ruriho kuko u Rwanda rwakira twinge sinjya ndubara. Urundi rwo Rwanda rushya ni imyaka 26. Rayon Sport nayo irabizi igiye muri palmarès yabo uretse 97 98 niho Rayon Sport yishubije igikombe. Niho yatwaye ibikombe bibiri bikurikiranye APR. Kandi icyo gihe babanze batekereza banamenye ko icyo gihe APR gifite abakinyi b'abasirikare benshi Nyungwe yari taravamwe abacengezi cyangwa yari tarafatwa nubuvuga ngo rero akazi kari karabajyanye mu ishyamba kari katararangira biba ngombwa rero ko bari kwiyokipa n'abacengezi bo muri Nyungwe. So Rayon Sport twari bikombe muri 97 97 no muri 98 guturuka icyo gihe uzahure ugenda unyuza mikoro ushaka hose baze umufana wa Rayon Sport akubwira ati hari match Rayon Sport igeze gutwara igikombe uyu mwaka igikurikizaho uyu mwaka nibirabaho ariko nkangereka nirate kandi mfite ishema ryo kwirata ko niba APR guturuka 2004 tukagera 2013 na 12 Rayon Sport itatwara igikombe nukuvuga ngo rimwe na rimwe aho bajya bicara ari bonyine biherere bajya bicara bashimira abayobozi ba APR bavuga ati APR yemeye ko abanyamahanga bagenda tugatangira umwana w'umunyarwanda iriya yari shock ikomeye ku bafana bakunzi ba APR abashoboye kubyakira bari bakeya niba abandi nyine bihebeye ikipe nkuko nanjye magaza hanga mbivuga ariko hari babandi mubwiye ngo baza kureba match ya Rayon Sport na APR kuko APR yafashe umwanzuro ko nta munyamahanga uzajya gukina mu ikipe bahereza chance Rayon Sport ngo ariko yazamuka ariko Rayon Sport yaraje usanga ni ya Rayon Sport nyine naginduka nuvuga ngo mu myaka 7 ishize mu myaka tuvugiye mu myaka bien sûr je crois 7 to 10 muri 2019 guturuka 2013 kugera 2018 dufite ibikombe inshuro enye Rayon Sport ifite imyaka 3 kandi systeme yabo nirahinduka ni yandi yo kuzana abanyamahanga ariko bitandukanye nuko bagombe kuba mu buyobozi bwa Rayon Sport bashimishwa nko nka Pati baswaga ati ngewe mfite umukinnyi ati nangahe ni 4 akavuga ati nshyiraho 5 none igihumbi ni cyanjye sawa akamusinya atagiye kumuregosiya mu ikipe iyo niyo problème yenda iba mu buyobozi bwa Rayon Sport akazana mu cyutari calibre bien sûr nk'umukinnyi nka Salpong vraiment iri ari mari shyushye bon kandi nanjye kuba nkunda kujya hanze kenshi iyo wicaye n'umuntu mu ndege agusobanura kubwira ngo kuva u Rwanda rwashyiraho systeme yo kuvuga ngo na visa rutanga bambe rutangira visa à l'arrivée kandi amafaranga make ya $30 hakaba n'abaza batishyuye n'amafaranga abanyamahanga niwe ugiye kuvuga ngo urashaka abakinyi na 80 nonaha b'abanyamahanga vegana Côte d'Ivoire badafite amakipe hano mu Rwanda na Cameroon wababona. So rero APR abizi kuno yari meze twaragendaga ni barukugura umukinyi mu mutema pembo kanyukane ko sia Bukungu kamukura muri Darling Creme mutema kandi yanaza agakora ikinyuranyo kimwe Raoul yabaga avuga ati iyo dufite Raoul twizeye gutsinda APR bitukoro yariko atsinda gita asanga Bukungu yishyizemo ugasanga ugiye muri Malawi ushatse ba Elvis Kafoteka urabazanya ba sempre bavuye muri za IT kandi ukabona bakina national team yabo agakina national team abambe agakina match na Espagne. So niyo mubwira ngo twebwe twari tuzi ko natwe abafaranga mvuze nk'umufana twari tuzi ko dupfuye bamaze kuvuga ngo nta munyamahanga uzongera gukina muri APR ariko turashima Imana ko target abayobozi bari bihaye twagezeho. Hanyuma ngira wenda ugarutse cyane kubijyanye n'iyo suspense ndetse n'ibigwi n'amateka by'umariko ku ikipe ya APR ifite kubijyanye nuko ndetse kuri Rayon Sport nayo ubwayo. Hanyuma nanone tugarutse kuri uyu mukino ugiye kuba ariko nanone abakinyi bamwe babaye mu ikipe ya APR nk'abanye mu ikipe ya APR ba Murani abasore nk'aba Eric Rutanga nawe kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport kuri ubu abasore nk'aba Iranzi bagiye batandukanye na Rayon Sport harimo abakinyi babaga mu ikipe ya Rayon Sport kugeza ubu ari mu ikipe ya APR aho ba Manishime Jabel abakinyi bagiye batandukanye na ba Mutsinzi Ange umuntu yakwibaza
iki cyo wakivugaho iki kuri aba bakinnyi bo mwiteze iki ese by'umwihariko abakinnyi ubona ko baza ba APR n'ubuhe tumwe murimo murabaha cyane ko bagiye guhura n'ikipe bahozemo nacyo ni kimwe mu bintu abantu bategereje bavuga bati kubona umuntu yahoze yambaye ubururu n'umweru kuri inshuro akaba yambaye umukara n'umweru ndi gutyo ntekeza ko ari ibintu nabyo bize kuza kuturyohera mwebe mubibona mute? Okay, no kuri biraza kuba biryoshye ibyo biri ndi gutuma nk'umukino ujya kuryoha ariko icyo ngubwiye cyo abakinnyi burya n'abakozi aho babonye agatubutse naho bajya nkanjye aho nkora ubu ngubu uramutse umbwiye ngo mbonye OnePlus ndajya nasinye contrat kandi babwire requirement nshaka aho bitandukanye n'ikintu kimwe abakinnyi bavuye muri Rayon Sport baza muri APR twarabanegosiye turabagura twumvikana price kuko bari kuri top banashoboye abakinnyi bagiye muri Rayon Sport bavuye muri APR n'abakinnyi bari basezerewe buryo usezerewe ukazi n'uvuga ngo nuko icyo bari bakuteze batakibonye bakakurekura ukajya gushakira ahandi so urumva tuzi level zabo bose ariko barabizi yaba ari umukunzi wa Rayon Sport yaba ari umufana wa Rayon Sport yaba ari n'umukinnyi uri muri Rayon Sport umwiza wese yifuza gukina muri APR umwiza wese yifuza gukina muri APR nubwo wumva bayiranze bari hariya n'abakinnyi beza barabonye ko nyuma ya Rayon Sport nta handi ugiye muri AS Kigali ubwo kuvuga ngo hasigaye ko uzajya muri Musanze nuvuga ngo rero ugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo uperforming ushimisha abafana ko iriya ni ikipe itandukanye n'ikipe ya APR sana gusa mu byubahiro tubagomba ndasaba abafana ba APR kuko umukinnyi wa Rayon Sport waba waravuye muri APR akoze ikosa cyangwa cenzi wacu ko ndabasaba ko hatagira uzabakomera ahubwo bajya mukomera amashyi najya n'umukinnyi wa Rayon Sport uzanadutsinda igitego aravuye muri APR ngiye bamukomera amashyi bamushimira ko twabangiye kirekire yabaduhaye byiza bari bafite ibyo barafite barabiduhaye kandi twarabashimiye so kuko bagiye kwa mukeba sibwo tugomba kwangana nabo nkaba nihanganisha n'umuryango wa Rayon Sport kwa Rugwiro yarahuye na kiriya kibazo yahuye nacyo ni ikibazo cy'abagabo twese nanjye ubu ngubu nava kuri no mikoro ukasanga ndafunzwe ariko nawishimira kubona mugenzi we ari mu gihome cyangwa se ari kwa muganga ndamusabira ko Imana amufasha akaba yavamo amahoro byari kuba byiza yakina umukino ariko twatawukinye kandi nihangane n'umugabo yenda azakina match retour icyo nicyo nabwira abafana ba Rayon Sport n'abakunzi bose muri sport kuko sinakwishima kubona mugenzi wanjye ari mu gihome uko yabameze kose pe import namwifuriza gusa gukora ibyiza ko ni nkuko njye nawe pati twakwe nabo ariko nabo babishoboye bo babakomera kuko icyo mivugiye niki nuko nabonye Manzi muri national team baramusimbuye agiye gusimbura agiye gukina sizo umukinnyi yasimbuye birambabaza njye kumva abantu bari kumubuwinga muri nani vraiment wibagirwa umuntu yakwambariye brassard mu ikipe yawe yaguhaye ibyishimo guhereza n'igikombe ariko minota mike kuko ashaka ubuzima uramukomera ese ibyo apera muhaye mwarabimuhaye arabyanga icyo kibazo cyari so ujye umenya ko buryo umukinnyi si umwana wabyaye n'umwana wabyaye kandi ageraho agashaka akagiwe akava kwa se na nyina n'abakinnyi uko yameze wiyakira burya umufana niwe nyiri ikipe naho ubundi abakinnyi abatoza baraza bakagenda sabacu igihe kiragira bakagenda akaza abandi ariko nkanjye mi APR sikari APR nicyo gituma nyitana niyanjye n'umufana wese nakayibwiye umukunzi wese wa APR agomba kunya n'umureo kandi amenye ko Rayon niye umukinnyi suwe isaha yari yose yakwita Imana yajya Buraya yaza muri mukeba turanabibona no mu makipe akomeye yadutanze ari Buraya Van Persie yari shushu de Arsenal ariko wisanga muri Manchester kandi araza Ferguson gikombe urasanga nani Sanchez ni shushu muri Arsenal yarabashimishije use ko agiye muri Manchester uramubuwinga for what ko nicyo ndikubwira rero ko umufana wese wa APR uri kukurikira cano aze kutufasha azaze muri stade aje kureba kwishimisha ataje gukomera umukinnyi w'abaravuye muri APR nibyo nundi mukikana azishimira igitego ashyiraho moral match irangire yishimye ku cyamuzanye no kuza gushaka ibishimo kandi result uko azikeka bitabaye byo azayifata na sportivité gusa ibyabaye mwaka ushize kuri APR bizongera kutuba vuba hanyuma bwana Emery nje koko wenda dusoza ikigano cyiza tugiranye namwe n'ubuhamya bwiza kandi bukomeye muhaye abakunzi b'umupira w'amaguru by'umwihariko abakunzi b'ikipe ya APR ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bafitanye urugamba umukino ukomeye cyane muri weekend hanyuma
imyinjirize imeze ite kuko nabyo bijya biteza impungenge ugasanga abantu baguze amatike urabizi ko byagiye bibaho hari abinjiye hari abatashye batinjiye gutyo ibintu nk'ibyo ugasanga ni ikintu gikomeye nimwe muri buze kuza kwakira imyinjirize ni iki kintu ushobora kuvuga iteguye ite nono mbere y'uno mukino okay imyinjirize muri twebwe iwacu kenshi tukunze kuzinduka urabona ni ikipe ya gisirikare ifite abayobozi b'abasirikare n'abagendera kuri gahunda muri make so ubwo bagendera kuri gahunda sayino ino miryango yose yo kuri Stade Amahoro izaba yafunguye sayine izaba yafunguye icyo nasaba abafana nibyo nabyari nakubwiye kuza kari kwicara mu migina ugatangira yenda kwiyahuza bose bivuze kwiyahuza biraterwa n'ubushobozi bw'umuntu ariko beta wazukaza ukinjira muri stade match yarangira nibaje kureba ikipe yavuga ngo igomba gutsinda ukaza kunywa match irangiye kuza ariko bango saa cyenda zigiye kugera saa 8:30 ndaza nsunikana ugasanga umurongo wamaze kuba kuriya uwo mufana mushatse nambwiye ati we ugenda ukurikije kuri radio kwana na televiziyo zanoherekana so uje saa 9 ko saa 9 zaba yafunguye ngwino wicare aho wumva hagushimishije hari 20 hari 15 hari 5 hari 2 ubushobozi bwawe kwicaza ushaka ubwo ati nge umunsi wose nawo hariye kureba ikipe yanjye inkorera ibyo nshaka wicare utegereze bagenzi bawe nibaza mutangire morale mwamuri abareyo mwamuri abapere mushyiraho morale sero uko ikipe yanyu cyangwa uko mwiteguye ikindi mutegereze match kuri wa munota naho ubundi wa muntu uza ku munota wa nyuma ngo urasunika ejo na muganda uhari nukuvuga ngo ni samedi saint kuri twebwe ko na hit samedi iri negative kabisa ifite byinshi kabisa nicyo mbabwira rero uzaza kare azareba match neza uzaza nyuma bizamugora ikigutangaza uzasanga abari ku muryango wambaye amajire utanabazi muri football nibyo nkubwiye rero so kuza uvuga ngo mwana wigirayo uzahura n'ibindi bintu so nicyo mubwira uzaza kandi ikindi mubwira nk'abanyamakuru utazitwaza carte kabisa naza nibyo nkubwiye ngo bari ku muryango nibazi umunyamakuru utaramenya hano ubwo batumva radio cyangwa na televiziyo udafite carte nibaza kwinjiza ufite carte karibu sana uzaza winjire muri stade na kibazo icyo mbabwiye gusa amakipe bombi nyifurije bonne chance gusa nashimira ino TV ino channel yanyu ikindi nkaba nasaba ko mu byifuzo byanjye ko match yacu yo kwa gatandatu itamira nk'iya Barcelona nka Clasico twari tubonye ya Barcelona tagira igitego match tagira igitego na sinkubeshye cyaba cyagiye mu izamu ryacu cyaba cyagiye mu nicyo umuntu aba yaje kwishimira niyo wanataha muri yakubwiye ati mimi ndakwemeje zamubwira ati felicitation nago nza biza ariko ejo baye kwa gatandatu muzamure bitangaza kwa kundi ukubita umuntu muhita mujya muri Christmas mukajya muri Christmas mwinjira muri 2020 en fait niho yanyego ndi kuga 2020 igiye kuturyohera muri ya façon kuko icyo nakubwiye ko nabigutangiriye APR imyaka 2 kurikiranye itafite igikombe mbiruka muri 97 98 niba hari umure uzanyomoza uzamutunge na micro anyomoze nyira kubwira ati réellement ibyo mira yakubwiye no kubeye cyane n'iki gihe twe ariko twakubise n'ubwango yari colonisation y'imyaka 9 badakoramo kandi abanyamahanga bari bahari nta kintu bari babuzi niba abayobozi niba abafana ariko babonye APR yavuze ngo iragura rero abo dufite nibo beza muri kino gihugu baba batoza ariko ubu ngubu no complain kuko Rayon Sport ifite umutoza w'umunya Mexique APR ifite aba Belge mu Belge no mu Canada so n'ubwango twabona buri muntu icyarushundi kabisa kandi abakinnyi bamva abakinnyi bavuye muri APR bakajya muri Rayon abari bakaza muri APR twadufite n'abandi twadusanganywe en fait ejo hazaba umukino wawundi utakwifuza wa 19e siècle kwa uvuga ati niba ari umukino nabonye mu myaka yose yabaye ni umukino uzaba ejo muri kwa gatandatu Emile urakoze cyane murakoze pati ewana ndabashimiye cyane kandi musi muzanyenera je suis là pour ça merci ça murakoze cyane namwe